ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kaskumida TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesus Kristo wampanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi uyu munsi nari nimo nagenda ntambuka ku mbuga nkoranyambaga nibwo nahise mpura n'umukobwa bita Babo ariko Babo abantu benshi bazi ko Babo ngo ashobora kuba wenda ari umuhungu bitewe na look ye n'ukuntu yagiye yigaragaza kenshi na kenshi ni babahungu cyangwa se abakobwa bita aba tomboy niko na ubwe yiyita icyagiye kuntangaza ku munsi wa none nuko nagiye kubona mbona witwa Babo ari mu mazi menshi cyane nka bimwe Yesu Kristo yadushishikarije atubwira ati mwokabyaramwe muzagende mubatizwe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Ntagatifu maze icyo gihe muzaba mugaragarije Uwiteka Imana yanyu ko mwemeye kwezwa ndetse no kongera kwigarurira Imana yanyu rurema Babo naje kugerageza kuba wenda na mubaza niba wenda kuba yakiriye umwami n'umukiza nk'umuyobozi w'ubuzima bwe araza kuza guhindura uburyo bw'imibereho ye aribyo bya binini nababwiraga byo kubaho gihungu kandi ari umukobwa bitewe n'ikirere impamvu nabibajije icyo kibazo cy'amatsiko buriya bibiliya ukuntu iteye n'ibyivuga nta hantu ivuguruza iyo ushaka kwigarurira Imana wemera kuba imbata yayo cyangwa se wemera kuyoborwa nayo mu buryo bwari bwo bwose so ntabwo ushobora kujya kubatizwa mu mazi menshi ndetse ukanabatizwa n'umupastori ukomeye utaremera ko cyangwa se utariyakira uko Imana yakuremye icyo gihe nta kintu ubugiye gukora ubugiye gukaraba mu mazi menshi cyane nk'abandi ari nayo mpamvu na namubajije kuriya kugira ngo nongere mwibutsa iby'Imana idusaba ndetse n'iby'Imana ishaka icyo gihe umaze kubimenya uhita umenya gufata umwanzuro pana kuvuga ngo ugiye kujya mu mazi menshi kugira ngo wenda uzasohora indirimbo utwike ku mana ntago habaho gutwika monshe ku mana uzuri wese ukazuri seriye ibyo gutwika ubisiga hirya iyo ngiyo ukakira umwami n'umukiza nk'umuyobozi w'umutima wawe ndetse n'ibyawe byose so Babo niba yaje akaba temera kwiyakira wari we nganareka ingeso mbi haba kwikinisha haba kuba yahura n'umukobwa mugenzi we cyangwa se izindi ngeso nko gutumura cyangwa gutumura aho rwose Imana ubukinnye nayo kandi muri Imana igira umunyafu wayo cyangwa se ibihano byayo yagiye nabiteganya nko muri Bibiliya yagiye ivuga ko rwose ukoze ibi Imana yagiye biduteguza ntago ari ibintu bije ngo umuntu gusa ahita abona ngo bije aho ngaho so abankurikira rero icyo nabisabiraga cyangwa se wenda numvaga nababwira mukambwirira Babo mumubwire ko agatwika ko ku mana ko ntigakora vuba nabwangira gutamaza ibyo wenda yansubije ko nabyo bizagenda biza ntago wagakwiye kujya mu mazi wemere kubatizwa ndetse wemere kwakira umwami n'umukiza mu mutima wawe kandi hari ibyo ugifite bikubase bikuri mu mugongo nago bishoboka Babo genda ugerageze ibishoboka byose wongere wicare usaba Imana wicare na pastor ndetse n'abandi bantu bo muri eglise bakubatirijemo ubabwira uti mwoka byaramwe nshobora kuba narabatijwe wenda ariko ari ibindi byaha bikomeza kumbata cyangwa se ibindi bintu nabagamo bikomeza kumbata bakuganirize barebe ko wenda bakubatuzura bakakwambura umubatizo nifishi umubatizo bakayikwambura ariko bitari ibyo uzaba uri murabeshya Imana kandi uzaba warakoze amakosa akomeye cyane Imana ntibayibeshya Imana bayikwe iyo ugiye gukorera Imana uraganduka ntago Imana bayibeshya mu wakabyara nawe muntu uri murankurikira hanga genda umenye ko Imana batayibeshya iyo ugiye gukorera Imana ugashaka kwakira Imana muri wowe urabatuka ukaganduka ibyo kuvuga rero ngo uzaza ibice ngo no ku Mana ibyo ngibyo ntibikora ngwino uri wese ngwino mu buryo bwose bushoboka
umutima wawe uhereza Uwiteka Imana umuremyi wawe. Bitari ibyo ariba bigutegereje, ariba bigutegereje rwose, kandi inkoni y'Imana buriya nta muntu ugikinisha. Urayumva ukayumviriza neza cyane. Abankurikira rero ni ibyo ngibyo nababwiraga, kandi mbabizi ko mbakunda. Mwebwe mukore subscribe cyangwa mururere.